This is what happened on the circuit. Ariko Peter, nasi ndacyafite ikibazo. Kubera iki buri gihe ushaka kumenya aho ndi, aho naraye, ibyo ndi gukora, umukobwa ndi kuvugana nawe, nko mu kanya umbaza Linda. Kubera iki ibi byose? Ese undi munsi ni ibiki waje witeye? Ibyo biki se bindi? Atari parfait nsanzwe nitera. Ariko ubundi ari urwaye ibiki? Let's take a break. Kuko ibintu bya boyfriend and girlfriend ntabwo bitazavamo. So rero ikiruta ni uko twabihagarika hakiri kare. Okay, let's do it. Reka tubihagarike rwose. Bertin, hari ikintu nshobora kukubwira. Icyo ushaka kumbwira? Okay. Niba ushaka kuvuga urambwira. Sibyo ko ntazi n'impamvu nishanga ngo ntegereje ibyo ushaka kumbwira. Wese ubundi uyicaye. Akumuri tiri. Ubona ufite nk'iki cyadanje ku buryo wumva wiyemera bingana gutya. Ok. Ndashaka kunyumve kandi unyumve neza witonze. Wambare ukabanza ukama amazi. What? What is going on? Kuko noneho ndumva utangiye kuntera ubwoba kandi imbere nabonaga ari imikino. Betty, I know exactly how you're going to react for what I'm about to tell you. You might think that I'm crazy. Oh, nta bwenge ngira. You might think ko ndi kukubeshya. Ariko ndakumva uko wabitekereza kose, but what? Maybe ndi n'umusazi. Jesus, why is this happening to me? I still love you. Mbere ndabizi ukumva wasuka nkubita cyangwa ukaba uri kwibaza niba ndi gutekereza neza. Akunda gusabye ngo unyumve. Nanjye ibi ni ibintu byankomereye cyane kubivuga ku buryo ntazi n'impamvu mbivuze. Ariko ntabwo nari gutuza ntabikubwiye. Beri, ubundi natangiye inzu ko ari buriya bucucu nari ndimo. Gusa nyine nyuma byaje.
Ngaye mvugisha amagambo menshi. Ese ubona aho tuzamara amafaranga wagiye byuzu nihangana none. Tuvugana bamaze kumfumbatisha cyane kandi bimvugisha amagambo menshi. Prevani mikino hano mana. Maze iminsi atu ngufungurira ya geti zane igihumbi gisigaye. Ufasha Yohana. Kandi nakomeze kuntesha umutungo mara n'imirimo yose. Ubu mufanze gutakara. Nushaka gutakarira akazi kawe ariko njye wa maya yanjye. Ubundi se wabaki ko mbonera nk'urupfu. Abyoje n'undi ntacyo bamfasha. Sere ndaye twatandukanye tu. Wow. Reka n'undi rinda ndamwizera. Ntago ari gukomeza kuzana buri abucucu ngo mugumane. Nkunda byumva kagukati. Uri kwidunda? Ni njye wabwiye rinda ngo dutandukane tu. Kuko ari akana ubona ukuntu kankunda. Kandi nkanjye umwana mwiza mbona nyitakunda. Utamo kumureka tu. Boyfriend fatwa umwanzuro ngo murekane. Ureke gukomeza kumusaza. Cyane mana, nenda mbegura mbeshyura amwe. Kandi ari umwana mwiza. None kirenze onda no. Kandi wundi muntu ukunda. Wow. Cyaza uranungwe je. Didn't expect you to do such a good thing. Bro, uzi ko utari umwana muhi mana. But you know what, take this. Mwemere no kugufungurira icyumweru utanyishyura. Mana, reka njye ntabwo ndi umwana. Cyoze ni ibazo binkurikira nano nakaza mu nubwo ryo kwinshi bani fitite. Cyaza uranungwe wallahi. Ubwo ari gibwo rwose urabufite bwinshi. Kandi wo baye bwinshi wo baye kigo ryo nawe. You know what? Ari mu ngoma kwandi. Sana yaze mu nse mana. Tebre. Wowe se kuri hano? Linda ari he? Linda? Kuva yari se Berita asigaye avugana na Linda ku buryo uzi umubaza. So Bre, kuza mbaza Linda urumva ari ikibazo? Cyangwa wowe turi inshuti nkaba nari inshuti na mukuru wawe? Ntabwo nari nzi ko muri inshuti bigeza. Gusa ntabwo nzi aho ari wihangana. Ahubwo se kuki utamuhamagaye kandi muri inshuti cyane? Kumubaza aho ari. Naba ndyamye hariya se niba nta kibazo. Ndyama hehe? Just kuba ndambitse umutwe tu, mutegereje. Ndakusubundi we na Linda bite byanyu.
niba ushaka kumutegereza genda iwawe naza ndamubwira ko washaka kumutegereza hano mu buriri araza kureba yiruka. Uzi ko abantu b'iki gihe bashize isoni. Ne dis pas ça. Je suis pas tarte si mal. Quoi? Tu es folle. Ça fait 30 minutes que je suis assise ici seule. À attendre que ton cure vienne. Et tu me dis que c'est pas mal. Qu'est-ce que tu viens de dire? Qui est-ce à ce moment? Oh mon Dieu. Bah si, je suis tellement désolée. Umuntu nawe wagiye kureba akori nakore kandi ke kwiteza abantu. Hi, how have you been? It's been long since we last stayed together like this. Akusiri, warasaze? Biragarukusa ukuntu wabanje kunuka urangize ukigira akana keza kandi nta bwenge ukigira wa mwana we. Cyakoze urakoze pe ahubwo I forgot to tell you that I broke up with Prince. So what? But I recently told you that me and Prince, we broke up. And I heard you so well. But what do you expect me to say? Gucci? Uburarebye usanga nta kintu wavuga nyuma yo kumva ko njye na Prince twatandukanye. Kandi Prince ntagiye kumukunda. Sinzi ibiri kumva muri iyi minsi biri gutuma numva nshaka kubwiza ukuri. Actually muri iyi minsi sinyibeshya ngo binkundi. Gusa nakubeshye nari mbiswe na Prince mtazanasting. Why? Lee, you always say that you don't trust Prince. You even say that you're not even sure that you're ready to be in love. So urikumva nawe gutekereza ko bizatinda kwe kugeza ukuri. Albi uratwite. Kuki? Ni ukuri wagira ngo uratwite. Kuko abantu batwite ni bo bavugisha ukuri batitaye kuri ko gushaka kw'abazungu. Ntabwo nizeye kuri ko bivugira. Of course nikenaga nyine. Ubu wari se ndabareye gute. Shaka umupresi ntagiye kumukunda no kumwizera. Ariko akimara kubimenya satangira kwigira umuntu utambonera umwanya. Nagishaka ko tubonana leta tubisoza. That's good for you boo. Nta mpamvu yo kugira ngo ubane n'umuntu kandi ubona atakwitayeho. Miss ubu, how you doing? Ihangane, mutabona umuntu. Tu peux penser que je suis fou d'être ici.
Oui. C'est exactement ce que je tente. Oh, tu parles français. I also speak English too. Oh. Il a trop confiance. You're damn right, I'm overconfident. Yeah, I can tell. Ako ndagumye ukomeza kwemeza ko ndi capable yo kuvuga ibi ngibi cyangwa muri ibi ngibi. Nagumye nkureba wicaye aha ngaha wenyine numva naza kuvugisha. Ariko ubwo ukananga imbere nkimvisha ko ninza ndi witinyuka. Ubuse nicyo kikumvisha ko nari gukwirukana. Trust me, nubwo nta kizere nifitiye. Gusa numvaga ningera nakuvugisha ndi bugende nigaye inzira yose. By the way, nitwa Credo. Thank you, Credo. Mana yanjye. Nzi naho iki gikurikiraho ari ukunyiruka nuko naje mbitekereza. Really? Kambigukwe ndabona waje ubyiteguye? No. Okay. Basi mba nkubwire icyanzanye. Mu by'ukuri nubwo mbona icyizere cyatake. Gitaye kariza. Basi unambwire izina ryawe byari kunyongera icyizere. Wazanywe n'iki Credo? Mbere na mbere ufite amaso meza cyane. Endi nagumye kukwitegereza numva byibuze ngiri mu inama inshuti yawe. Icyo ari ikintu nawe nshimira Imana. Kandi ikibanziriza ibyo byose ni ukwaka nimero. So, endi mo ndakayibera. Credo na nimero yanjye ndi buguhe. Thank you for the ice dog. You took my seat. Dore ndimo kugerageza kwikuramo ibintu byose bimaze iminsi birimo kumbaho. Ibintu byo kumenya Albine, dore nubwo wabona nseka ariko muri njye ntabwo nishimye habe na gatoya. Noneho niba hari umuntu nifuza guhuza amaso nawe ni mama. Kuko ndamubona nkatekereza ukuntu yambeshye, nkatekereza akazi akora, nkatekereza ukuntu ari we watumye papa agenda, nkatekereza ibintu byinshi bitandukanye, nkumva ndashaka kujya ahantu kure hadatuma ntekereza ibintu byose birimo kumbaho. Sasara wikingora ko njye ndabizi niyo waza unsekera imbere mba mbizi kutameze neza gusa no kugumya kwishyiramo akanyabugabo nyine bizageraho birangira ubyakire ubundi Salbine mwari mwahura kuva cya gihe sha twarahuye Deli kandi naje gusanga nta mpamvu yatuma ndakara Albine bigeze ahangaha kuko nawe yifuje kumenya ko tuvukana kuva kera ariko nyine akamwangira
Rero niyo naba hari impamvu ntekereza ko nyimurakariye. Ntabwo nabikora kuko nawe mfite ibibazo byiwe. Nakusedere ubona Albina atari umwana mwiza utabeshye. Shambina nta kibazo cye pe. Nuko babiri atarabikubwiye byari kuba impamvu ikomeye cyane. Kandi wibuke ko ari nayo tugira inama. Wasanga bamwe muri twe bari kuba barapfuye kubera ririya banga ryanyu. Ibyo rero nibyo ntekereza nkuba ashatse guhunga mama ni ukuri. Akuza abimbwira ubwo aba yari afite, akanongera ngo ntituzagira undi muntu tubibwira. Shaderi, ubanza ababyeyi bacu ibintu bakora biteye ubwoba. Sara, mukugumya kwitonda we gusa. Sha nanjye biba byanshanze pe. So, enough with my stuff. Bites, ko nsanze we witangira itama bimeze gute. Ubu ngiye mvuye kwa Berta. Ikibazo kiri hehe? Harya ntabwo uzi ko Berta yamenye ko biriya byose ari agakino twari twabipanze. Uvuze ngo iki? Ubwo saje kumenya gute cyangwa yabigenje gute? Akuzi ko nari narapfuye koko. Uko bigaragara yanabimenye mbere cyane rwose. Sara uzi ko Berta yankundaga bya nyabyo. Byari byanamunaniye kunyikuramo. Uzi ko yafashe urugendo akava mu Rwanda kugira ngo abashe kunyikuramo. Ibaze ni ukuri ko numva mbabaje se. Ceceka Sara. Sha ni ukuri Deli Berta arambabaje pe. Nubwo twatumye Berta nawe yumva uburibwe ariko nanone kiriya ntabwo ari ikintu wagiramo inama umuntu kugira ngo yihorere. Sara biriya ntawagakwiye kubikora. Ko natwe byari uburakari bwatumye tutatekereza neza. None ubu ngubu ingaruka natangiye kuzibona. Ingaruka zimeze gute? Byihorere mwana. Ubundi kumva ndi umusazi wigendera. Deli, usigaye ukunda Berta bya nyabyo? Nizo ngaruka urimo kuvuga? Yego kandi nanjye sinzi ukuntu byaje pe. Berta nsigaye mukunda birenze intekerezo zanjye. None ubu ngubu sinzi uko ndi bubigenze Sara. Yego ko Shaderi ibintu ubwenge birenze intekerezo zanjye. Uzi ko ako kantu tutigeze tugatekerezaho ko ibyari imikino byazarangira bibaye impamo. Rero usanze ndi kwibaza kuri ibyo. Ndi no gutekereza ukuntu Berta yasohoye mu nzu umusohora imbwa. Berta wagusohora Delice? Ndahari amaze kugira amezi atandatu. Tuzi kuri tumwe tumwe na tumwe tworoheje. Ehe dore ukuntu gakanuye ni ukuri. I know. He is my angel. Dore yamaze kugira umwaka. Kahise bikika mu cyane se. Uhameze nayo nyine natumye angana gutya. Nawe reba nyine. Charoje nubwo umwana atumye nshwa na Berta. Uri muvandimwe nyine nagiraga. Ako mu by'ukuri mbona ari umugisha. Kabone n'isi itabibona gutyo. Abantu bakanga uko bashaka. I'm pretty sure that there is only one person who loves me and will always love me unconditionally. And that's my baby. Umana Betty. Ndabizi ko umwana wari umuntu w'ingenzi cyane. Kandi nabyo pe. Betty. Erega Betty n'agapanga. Ntabwo ari ko akikurakariye. Kuko eregura igashiki ke yakundaga kandi yizeraga cyane. Rero kuko ubona twese ntabwo cyari ikintu yo kwita kuri ako kanya. Ngacyakire. Bigomba kumutwara igihe. Kugira ngo akubone ko agomba kukwakira yuko ufite umwana. Erega nawe ndabizi afite igikomere kimukomereye buriya. Suba igihe Berta akeneye ni kingana gute koko? Roje, imyaka ibiri si igihe kinini koko. Betty, witegereza wihangane.
Buriya Berita azongera kubyihisha nka mbere hose. Buri bimeze bite? Wayobye ariko? Roger uretse gatoya nyinshi kureba. Ujya kurya rukuru? Unse, how did you know where I live? Because if I'm remembering well, I didn't tell you my spot. Uri muri ayo gahana umugore wanjye atuye cyangwa mama w'umwana wanjye? Sicyo ntarinze nuko abana n'umugabo. Umugabo ni nde? Unsanze yakwipfushirije. Yanamaze niba nawe kwanza. Ndacyakubaza uje gukora iki hano kandi utume nsubiramo. Just umvaga nshaka kumwe. Nshaka kumbona. Umbona ushaka iki? Because if I'm remembering well, you said yourself that I'm just your baby mama. Just a baby mama. So I never thought ko ushobora kwicara kumushaka kumbona. Betina, numvaga ibyo nshaka kubona kugira ibiri uko mba byose muri iyi minsi tu. Ariko sindura amajoro nsanze muri kumwe ari muri salo ninde. Usigayemo abana? Yego turabana. Kuva ryari mu bana sutarigeze ibimbwira. Nari nzi ko byose uba ubizi n'ibi ngibi ubizi uzi n'igihe twatangiye kubana. Gusa niba ushaka kubimenya kuva naza niho nahisemo. Kuva iyo gihe cyose ukaba utarigeze umbwira ko mubana. Ubundi se murakundana? That's not your damn business, bro. Why should I even tell you each and everything going on in my life while I'm just your baby mama? Sinzi impamvu wimbajije ahubwo. Erega njye nagomba kumenya ikintu cyose uri gukora, uri gucamo. Ni n'umuntu uri kuvugana wese muri iyo minsi. Kubera ko yiwe ama responsibility. So, ugomba kumenya ikintu cyose kiba mu buzima bwanjye ariko wowe ntacyo ugomba kumenyaho. Ako uzi ko wimva by'ubucucu. Reka nkubwire rero, uko wumva ntagushinzwe niko ugomba kumva ko nanjye utanshinzwe habe na gato. Mbere nagira ikibazo nzakubwira, nzajya nshaka uburyo muvugana. And that's it. Betina, kiragiye umuntu cyane. Ndakwemye pre. Ndabizi ibintu ugiye kukubwira ushobora guhita usakuza ariko banza unyumve nsoze kuvuga ubundi ubone gusakuza. Nyine vuga vuba ubundi nze gusakuza ariko utabanje gutinda. Soze bya bintu nahoze nkubwira ngo ndashaka kujya ahantu kure. Aho hantu nahabonye. Hehe. Ni iwanyu mu cyaro dore. Asara ubundi ugira ubwenge. Wayivuze? Action. Yayivuze. Wayibijora? Yayivuze. Ntagira numvisha. Secret story, got a secret story.
asking for your apologies.